Mama Samia niryo zina bamwita ryaramamaye cyane muri Tanzania no mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Barimwita bashaka gusobanura icyubahiro ahabwa nk'umubyeyi ndetse na perezida wa Tanzania. Ni umubyeyi utuje ufite uko yitwara bikundwa n'abantu kuko nawe akunda kumva ibibazo byabo. Ageze i Kigali yakirwa nk'umunyacyubahiro ubikwiye muri protokoli ihabwa umukuru w'igihugu. Ni umwe mu banyacyubahiro batumiwe mu nama nyafurika yiga ku mikoreshereze y'ingufu za nucleaire Nuclear Energy Innovation Summit for Africa ibera mu mujyi wa Kigali kuva tariki 18 kugeza tariki 21 z'ukwezi kwa Gicurasi k'umwaka wa 2026. None so nama ubundi ko ayitabiriye yatumiwe nande? Ese yabari nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame? None se ahubwo hari ubushuti bafitanye butumye nyuma y'ibyumweru bibiri byonyine perezida Paul Kagame avuye muri Tanzania, Mama Samia nawe akaza mu Rwanda. Ahubwo si inama yo ni bwoko ki? Kuki itahujwe se n'iheruka ya Africa CEO Forum ko zose ari muri Kigali Convention Center? Ikibazo cy'amatsiko, ese Mama Samia ko nge nigeze kumwibonera yambaye impuzankano za gisirikare, yaba yarabaye umusirikare koko? None se wowe waba waramubonye? Icyo kibazo se urakibajije? Ahubwo soruzi ko ibikorwa byose tuza kumva hafi ya byose yagiye yitabira byabaga byatangiye kuwa mbere w'icyumweru. Yego rwose ubyumvise neza, ni hafi ya byose. Ubwo rero nanjye ngo hayi ikaze. Iyi ni Intsinzi TV. Nibyo rwose natangiye mvuga ngo Mama Samia ubundi ni Perezida Samia Suluhu Hassan uyobora igihugu cya Tanzania. Yageze mu Rwanda yitabiriye inama nyafurika yiga ku mikoreshereze y'ingufu za nucleaire Nuclear Energy Innovation Summit for Africa. Ntarakomeza reka nanjye muhe ikaze ngira nti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, karibuni sana kwetu Rwanda. Rero usibye inama Perezida Samia Suluhu Hassan yitabiriye, ubundi rwose si ubwa mbere akandagiye ku butaka bw'imisozi igihumbi. Kuhaza ari isanga. Ni inshuti nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame byagera ku bihugu bayoboye u Rwanda na Tanzania ni nk'abavandimwe. Niba mubyibuka neza, bwa mbere Mama Samia ahagera yaje izuba riva mu gitondo cya kare rwose mu masaha ya saa 3 ku munsi wo kuwa mbere tariki ya 2 z'ukwezi kwa Kanama k'umwaka wa 2021. Yakirwa nk'umuperezida ku kibuga cy'indege cya Kanombe na Dr Vincent Biruta wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane icyo gihe. Yeganije na nyakubahwa perezida Paul Kagame, umwe iruhande rw'undi basura ahantu hatandukanye nko mu cyanya cyahariwe inganda cyangwa se Special Economic Zone i Masoro. Baraganira kugeza no ku biganiro byari bigamije kunoza amasezerano y'urujya n'uruza hagati y'u Rwanda na Tanzania, harebwa ireme ry'ubucuruzi n'ubwikorezi, ibijyanye n'imisoro no korohereza abashoramari b'u Rwanda na Tanzania. Icyo gihe kandi uruzinduko rw'iminsi 2 yamaze mu Rwanda yabonaga ari mike cyane, maze agaruka mu mwaka wa 2023 yitabiriye inama y'ihuriro rya 23 ry'ikigo mpuzamahanga cy'ubukerarugendo World Travel and Tourism Council